Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si abapastori bayo abaparuwasi
wayoboye muri region aho wacitse intege mu basindagize ni kubiteka vuze ngo kandi ntabwo mwavuye izari zirwaye hari uburwayi bushaka kuza bitewe na infection bite urwego ushaka kuza budatewe n'umuntu ku giti cye hari n'urwego ushaka kuza butewe n'uko umuntu atakwije amategeko agenga ubuzima hari urwego ushaka kuza bitewe n'impamvu zitandukanye cyangwa n'icyorezo hari urwego ushaka kuza hari impamvu nyinshi zatuma uburwayi buza ku muntu abungeri hano basabwa kuba abavuzi ngo ntimwavuye izari zirwaye mwabavuye ariko hari n'ikibazo ese aba basabwa kuvura bafite umuti nuva ngo abakozi b'imana hari imana yabita abavuzi niba mudafite imiti muyishake niba mukeneye kumenya kugira ubumenyi bwisumbuye ngo baje kuvura mu byige kuko muri abavuzi hano mwitwa abavuzi mugomba kuvura intama zirwaye ibi byose ndi kuvuga ni muri w'umwuka ntujya ngo ibintu bisanzwe ndi kuvuga ubu ni ubuhanuzi hanyuma ijambo ry'imana rikomeza kuvuga ngo izavunitse ntimwazunze hari intama zavunitse ariko ku buryo utajugunye iyo ngiyo ku buryo ushobora kuzunga bigakunda zikagaruka zigenda neza niba ufite umuti mushumba intama zabonetse impamvu utazunga nuko nta muti ufite habuze iki bitega kuvuga ngo izo ntama zabonetse we ni mu buryo bw'umwuka ibyo uvuga byose byumve mu buryo bw'umwuka ni ubuhanuzi izo ntama zabonetse bashumba kuki mutari kuzunga habuze iki ni ubumenyi buze habuze umuti wunga habuze iki ariko nanone iri jambo ntayakomeza hepfo nanone ndagira ngo nongere mbwire abashumba nanone mbibutse ko murabizi ngo ubuze ubwenge busabe imana ibumuhe kandi Pawulo yaravuze mu Bafilipi 4:13 ubushobozwa byose na Kristo umpa imbaraga niba nawe wungere mufite ikibazo ahantu hanaha by'ubushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga niba ngo nta kwitwaza ngo ibi sinabikoze kuko dufite Kristo udushoboza uwo ntizabonetse ntimwazunze ngo izatatanijwe ahangaha ngo izatatanijwe ntabwo zatatanye gusa ahubwo ntizatatanijwe niba ngo hari ikintu cyazitatanije kandi ijambo ry'Imana ritubwira ngo kubita umwungeri ntabwo zisandara cyangwa se akamubwira mu buryo buganisha kuri iri jambo satani we utatanya intama ariko hano duhawe inshingano nk'abayobozi b'amatorero yacu cyangwa se nk'abapasitoro abungeri n'abandi ngo izatatanijwe n'umwanzi ubundi satani ntimwazigaruye ibyo byose ni uwiteka ari gushinja abakozi be inshingano badahagazemo neza byose kandi aho ruzingiye ni ku ntama ni ukuvuga ngo abungeri tudakoze atansiyo twazabazwa intama mu buryo butandukanye turi kuvugamo ahangaha kubera ibibazo zahuye nabyo tukaba twaricaye tukazireka cyangwa se ugasanga aho umuntu avuga ati po sigira mukira n'ubundi nagenda gwe n'ubundi yarwanyaga muri paruwasi yanjye ndamukize yaguye nuko nagenda benge oya ntabwo ari byo ahubwo ngo izatatanijwe ntimwazigaruye kandi ntimwashatse izazimiye noneho birasaba rero guhaguruka ubundi intama zo zagiye gushaka umwungeri aho umwungeri wari ukwiye gushaka intama akazisanga uko zazimiye akazizigarura mu rugo
bazazibiye mu rugo zijya ahantu zitagomba kuba ziri ahantu hatari heza mu mbeho mu bihanamanga aho hose abugire bagombye guhaguruka bagashaka intama zazimiye ngo ahubwo mwazitegekesheje igitugu n'umwaga aba se igitugu n'umwaga ntibyaba biri mu mpamvu zatumye zitatana zikava mu rugo rw'Uwiteka zikagenda zikajya hanze zigatatana ubura abayobozi mwirinde gutekesha igitugu n'umwaga ngo nuko zidatatana kuko ari nta mwungeri umwungeri kuvuga ngo hari imyanya vakante hari icyuho mu buyobozi aha ngo nuko zidatatana kuko ari nta mwungeri kuvuga ngo hari aho usanga hari icyuho icyo cyuho kigatuma intama zitatana bongere mwabaye mu myanya yanyu mujya hehe kuki witegeka kuvuga ngo nta mwungeri kandi mwagumye kuba muhari nuvuga ngo hari icyuho harahabuze ubuyobozi harahabuze umwungeri hari umwanya w'ubuyobozi utarimo umuntu hari umwanya w'ubuyobozi utari gufungisiyona bigatuma noha intama zibona nta mwungeri zigatatana zabuze umuntu uzegeranya uzikomeza uzihugura uzigisha nta mwungeri hari nuvuga ngo hari umwanya utarimo umuntu hari umwanya utarimo umwungeri bigatuma intama zibona nta muntu uhari w'umwungeri cyangwa w'umushumba cyangwa se wagumye kubafasha bigatuma zitatana abongere mutari mu myanya yanyu usubiremo kuko intama ziri gutatana kuko ziri gukora nta mwungeri ziri kumwe nawe ngo ziba ziratatana ziba ibiryo by'inyamaswa zose zo mu gasozi kuko zatatanijwe intama zo ziri kuribwa n'inyamaswa zose zo mu gasozi intama zavuye mu rwuri zavuye mu rugo zikajya hanze mu mashyamba ziri kuribwa n'inyamaswa abakristo baguye iyo bari iyo hirya bari guhura n'akaga gakomeye satani mu kubategekesha igitugu abadayimoni bari mu kubakubitisha ibyo bashaka abakristo baguye batataniye hirya bavuye mu rusengero batagikizwa batagisenga bari guhura n'akaga aho bari mu buzima bubi abongere muri turamiye intama ziri kuribwa n'inyamaswa iyo hirya mu mashyamba ziri gukubitwa zifashwe nabi ziri mu buzima bubi zabuze umuntu uzivanayo zabuze umuntu ujya kuzigarura zigarukire mu mwanya mwiza ntabwo zishimye intama aho ziri iyo hirya mu mashyamba ntabwo zishimye ngo ziri kuribwa n'inyamaswa impande zose hirya no hino ziri mu bibazo mumenye ko abakristo baguye ntabwo bishimye bungire muhaguruke mujye gushaka abakristo baguye bari mu buzima bubi nubwo mpamvu ukabona yenda ari guseka aseka ariko arabeshya iyo abantu baguye abakristo baguye bafite ubuzima bubi mu basaga iyo ngiyo bari kuribwa n'inyamaswa bari mu buzima bubi bari gukubitika imyuka mibi yabihugikanye mu kubagirira nabi bungire muhaguruke mutabare intama izaguye muzisangiye zaguye mujye kuzigarura mu rugo rwa data ntabwo zimerewe neza ntabwo zishimye ngo ziri kuribwa n'inyamaswa zifashwe nabi ziri mu bibazo bitandukanye buryo umuntu waguye akubwiye ibibazo ahura nabyo wakumirwa bafite ibibazo bikomeye cyane izo nzaga basuye barimo kwirirwa bamwe barasinze barabaye aba bantu batakimesa imyenda batakigira gute bari mu buzima bubi mubasange mubahumurize mubabwire muti yesu aracyabakunda yesu arabakunda mugaruke mu nzu y'imana musange intama iyo ziriyo ngiyo hirya aho zatataniye ntabwo zishimye nta muntu waguye wishimye nta muntu waguye aba yishimye nta muntu waguye aba yishimye aba ari mu bibazo abongere muhaguruke bakirisito muhaguruke abakirisito mufite agatege muhaguruke musange abantu baguye mubagarure mu nzu mu rugo rwa data bafite ibibazo genda batababwira neza babwira bate mutanabonanye kuko iyo bagiye ngiyo mwabarekeyeho ntimubasange aho mujye kubafasha mubagarure mu nzu mu rugo rwa data bafite ibibazo ijambo niba ryamanutse ngo aba bantu mubiteho mwite ku bakirisito baguye mwite ku bakirisito batagihagaze neza mwibaha akato mwibasuzugura mwibavuga amagambo ahubwo abaca intege kurushaho mwibatumaho intumwa zibabwira ngo mwumve niwe mwabiteye oya mufashe abo bantu bagarukiye mu rugo rwa data yesu arabakunda nabo
intama zanjye zarongotaniye mu misozi yose yo mu mpinga y'umusozi muremure wose ni ukuri intama zanjye zatatanijwe mu isi yose kandi ntawaruhije azishaka haba no kuzibaririza urumva ntimwazishatse icyo ni kimwe ntimwabutse muzishake muzigaruye mu rugo rwa data kandi ziri mu kubabazwa ziri mu buretwa bwa satani ziri mu buretwa bw'abadayimoni abadayimoni bari gukoresha izo ntama icyo bashaka kuko bavuye mu rugo rwa data bari muri pozisiyo mbi nta munezero bafite nta byishimo nta byiringiro bafite bari ahantu habi mwarasenganye mwarabayoboye abapasitoro abo bantu mubashake mubazane ijambo ry'uyu munsi rije rivuga ngo mushake izo ntama aho zatataniye muzifashe zigaruke mu rugo rwa data ziri mu bibazo bikomeye ngo ziri kuribwa n'inyamaswa mu mashyamba imibu iri mu kuzirya izo cyubahiro ziri kugenda zihirima ku misozi mufashe izo ntama zigaruke mu rugo rwa data uwiteka arashaka ko musanga abakristo baguye mukabafasha bagaruka mu rugo rwa data bagasenga ntimubaha akato ntimubasuzugure baracyakunzwe n'imana data mu izina rya yesu abo bantu ngo ntimwarihije mubashaka haba no kumubabariza mbese nk'uko byanditse ngo kandi ntawaruhije azishaka haba no kuzibaririza haba no kuvuga uti ahangaha yicaraga umukristo ndabona atakiza nonese iyo ntebe ubona mu rusengero hari umuntu ugeze wari wicayemo ari hehe kuki utabaririza uti abakristo bicaraga ahangaha bagiye he kubashaka ni kimwe kubabariza nabyo ni ikindi mubaze amakuru y'abantu mwasenganaga uti bari hehe ko tutakibabona muhaguruke mubashake mushaka amakuru yabo umenye aho barongoteye mu mashyamba mubasange iyo mubazane mubagaruye mu nzu ya data data arabakeneye data arabashaka data arabakunze imana iracyakunze abo bantu baguye mugende mubazane ngo habe no kubashaka habe no kubabaririza mwabuye mwafunze amaso mwabuye amatwi mu matwi ibiti mu matwi mwabafashe nk'akahebwe mwabakiriye biteka ubwanyu mutari imana muzana abo bantu bungeri ba pasitoro mwahagurukiye muzana abo bantu baguye uwiteka ntumye kuri mwe ngo aba bantu mubabaririze mubaze amakuru yabo hanyuma mubashake mubazane mu nzu ya data data arabashaka data arabakeneye dusenga imana mwami yesu w'ijambo ryawe ribwiwe abungeri ribwiwe abakijijwe bose ko bakwiye guhaguruka bakajya kuzana bariya abantu batatanirijwe hirya no hino kuko nabo barakenewe mu nzu yawe imana ndakwigeze kugira ngo abumvire ijambo abakozi b'imana bari kumvira ijambo abakristo bahagaze neza bahaguruke bajye gushaka aba bantu baguye babagaruye mu nzu ya data babaririza abo bantu aho bagiye babashake babazane yesu uvuze ko bashaka abo bantu baguye ntabwo bakeneye uwiteka uracyashaka ko bagaruka kugira ngo baze bagaruke ku murongo basengane n'abandi bakomeze ibihe byabo byiza kuko aba bantu bari mu mashyamba ngo bari kuribwa n'inyamaswa bafashwe nabi bari mu bibazo bikomeye cyane kandi abari gusenga bo ntibitaye ku bibazo by'abo bantu abantu bo uyu munsi ushatse ko bitabwaho kuko nabo bakwiye kugaruka mu rugo rwa data nabo bakumva umunezero uboneka mu nzu y'imana byabaje mu izina rya yesu amen imana ibahe imigisha mu izina rya yesu amen yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sima